Mugabo atari byo uhamagaye. Abantu bakureba bose. Ikote rikureba. Iri koti koko ni iryawe? Ikote ndisize hano. Ese mana yanjye, ikote ndisize hano, ikote rigiye hehe? Ikote nzi ko ndisiza munsi y'umupira umize ikote. Ni ibiki noneho abanyarwanda aba? Ni ibiki noneho, ndabigira bite noneho ikote ryanjye? Abajura basigaye baniba ku manywa se? Ni ibiki noneho abanyarwanda? Nanjye ubu se ikote ryanjye ndarikura he noneho? Ibi ni ibiki noneho? Gusa ninde unyijyaniye ikote mu by'ukuri noneho? Ikote ryanjye ndarikura he? Ikote ryanjye we! Ikote ryanjye shayo ni koko ninde unjyaniye ikote mu by'ukuri? Njye ntabwo mbyemera, ibi bintu ntabwo mbyemera rwose. Ikote ryanjye ubu koko rigiye. Mugabo, Njye mvuga uburaya bwawe, njya mvuga uburaya bwawe ngo Bureze ngo ni umusazi, njya nkubwa biriya by'amatelefoni, ibiki n'ibiki. Ngambabarira umbwire, Mugabo muziranye hehe? None ikote rya Mugabo warikuye he? Ikote se rya Mugabo uri kubona rimwanditseho? Sobanura rero. Wowe. Ikote rya Mugabo warikuye. Nimva mbanze nyine ikote rya Mugabo rimwanditseho. Narabivuze uburaya bwawe. Sobanura ikote rya Mugabo warikuye. Oya, narabivuze. Warivanye he? Oya, wimbwira menshi, narabivuze uburaya bwawe. Nanjye mbwira ati Mugabo muza aha nawe. Sobanura ni ikote warikuye. Njye narababwiye ngo numvishe amakuru, namubonye muri uru rugo, ungira umusazi na bene wanyu n'aba. Oya, iri kote ni irya Mugabo. Mugabo se Nsobanura rimwanditse warikuye. Nyine uretse banze nkubaze, uranshinze ibintu by'amakote. Nkubaze, iri kote Mugabo rimwanditseho? Iri kote ni irya Nyine Mugabo, ahubwo rifate. nsobanura ahantu Nyine warikuye. rifate, singiri Mugabo rimwanditse. Mereza ikote ryanjye mva imbere, umva mbanze nkubwire. Sobanura ahantu wakuye iri kote rya Mugabo. Ikote nakubwiye umva mata, njye mva nkubwiye, ntabwo iri kote rimwanditse ibintu Sobanura ahantu warikuye. Nyine wimfata nese undi uri kumfata umbaze. Sobanura. Iri kote rimwanditse, ibintu by'agasuzuguro uri kunzanaho, abagabo uri kuzana muri uru rugo, naravuze. Sobanura ahantu wakuye iri kote. Naravuze ati Sobanura ahantu umva nkubwe, naravuze nzagufata umunsi umwe. Rega, ubu uraje umbonamo gutya, uraje umbona kiza cyishimye. Sobanura ahantu wakuye iri kote, hansobanurire ahantu wakuye iri kote. Nese ugiye kumfata urumuri. Mbwira nyine nawe, banza umbwire. Banze nkubwire iki? Mva imbere mureke. Banze nkubwire. Ako se ubundi mubaze. Sinabivuze. Njye nari ndimo ndufira ibi, nari ndimo Nyine uko ndufira banze amasaka. nkubwire. Cyangwa ikote ryanjye. Madasi, ureba Iri kote warikuye he? Nyine nkuraho uyu mugabo, nkuraho uyu Uyu mugabo. ni Mugabo atari byo uhamagaye. Sobanura ahantu wakuye iri kote. Iri kote warikuye he? Njye nanditse. Ikote warikuye he? Ntaza kujya kurareka. Sobanura ahantu wakuye iri kote. None se none se ugiye kunyingira n'iwanjye? Nyine ugiye kunyingira n'iwanjye. Shaka ikote ryanjye, urankuriramo ikote. Kandi mureke mbabwire, njye narabivuze uyu mugore uburaya bwanyu nasimba. Nyine simbafashe. Sobanura ahantu wakuye iri kote. Nyine mundekuye, none si ikote ni iryanyu. Uretse tubanze, uretse. Ndeka ibiki, mpereza ikote Nyine ryanjye. uretse tubanze twumvikane, undekuza nyine cyane, none se turumvikana, njyewe uza kunkubitira iwanjye. Njye ndimo ndiyufirira amasaka Nyine se yanjye. njyewe uza kunkubitira iwanjye, uza kunkubitira iwanjye. Njye nta kintu uri bwongere kumbwira. Hari harimo n'15,000 noneho kugira byere. Ndashaka ikote ryanjye. 15,000, ingegera nkawe uyatunga se uyakuye? Ndashaka ikote ryanjye, urarima n'15,000 byanjye. 15,000. Phone yo yari irimo, ndamutse nyivuze. Phone se wanjye? Ndamutse mvuze phone yanjye yo yari irimo. Ubwo nyine sinababwiye twumvikane se? Ngaho nyine mureke twumvikane. Urambwira ikote ryanjye. Mwe muretse banze mubwire, nyine uretse banze mubwire. Urambwira ibi. Mada, we ndaza. Urame ikote ry'abandi. Urame ikote ry'abandi. Uretse banze Urame ikote mubwire. ry'abandi. Uretse twumvikane, mugabo. Urankuriramo ikote rero. Nyine tubanze twumvikane, mwe muretse twumvikane. Kumvikana Nyine ikibazo. ikote ndarikura. Kumvikana Uretse ikote. ikote ry'abandi. Ikote risubiza. Urame ikote ry'abandi. Ikote rukuriza. Kuramo. Nakuye. Urame ikote ry'abandi. Barimo baramuhoza. Reba ibintu bankoreye, reba ibintu bankoreye, do ureba, reba, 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 do imyenda barayiciye, ibiki byose. Reba, reba ukuntu bangize, reba ukuntu bangize. Bakugira icyo Reba, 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 reba. Wangije umuntu. Wangije abantu, afata imyenda yanjye nyine. Fasha, reba, urebe uyu mugore, reba uyu mugore. Si ubwo utwarira umudamu wawe muri mubi? Njyewe ubwo wanze nkubwire. Ndashaka kumenya ikibazo gifite. Njyewe mubajije, njyewe mbafatanye n'uyu mugabo, mbafatanye n'uyu mugabo. Uradufasha. Reba, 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 reba. Ntabwo woroshye, ntawe uyisana. Ceceka. Ntawe nyirambambana. Ceceka, ceceka. Njyewe uyu mugore muramubwira ibintu by'uburaya bwe. Ndiyiziye, njya kumva numva nje imbere uwo mugabo. Humura, humura, humura. Uri guhunga ariko wagumye hamwe ugasobanura. Humura, nta kibazo. Numva aje avuga ngo Mugabo, Mugabo. Mubajije Mugabo, mbona uru nguru narwo sinzana ruvumbutse nk'inyoni yacitse amababa. Birangije biza bimfata, binkubita, dore ubu bamvunaguye akaboko. Ubafashe. Bande bande bakunze, bande bande bakunze nakora ikote ry'abandi, bande bakunze. Nigutuzanye. Nawe turakuta mu mudugudu, turakukora iki? Reba bashe nawe bashaka kugukubita, reba nawe Nta muntu uri hejuru y'itegeko, tuzamuka. Giharama Nyine ikote rimeze gute? Mureke nyine nsobanure ntamwe muransobanurire. Njye ikibazo mfite muyobozi. Njye mbajije uno mugore maze iminsi mukeka amababa mubwira ngo ndi ikigoryi ngomba nasinze ngomba nanyweye itabi ngomba nanyweye ibiki. Namubwira ati uburaya bwawe na mugabo njya mbumva njya uyu nguyu wari unzira mu rugo. Noneho njyewe uri kote ni iryanjye niguriye dore n'iyo myenda ndayimugurira umugore. Baje bamfatanga amakote ngo ni ayabo ngo ni ayibye, ariko ibyo byose ni icyitwazo bo basanzwe bafitanye agakungu kadashira. Njye n'abaturage bajya babimbwira nimba ari ibyo ngibyo, nimba ari no kubihakana twajya kubaza uno muturanyi wa ruguru uyu nguyu ucuruza inkoko. Uyu mugore ni indaya, bo n'uyu mugabo. Njyewe uyu mugabo ndagira mujye kumumfungira baramvunaguye bo n'uyu mugore. Ese nawe reka mubaze, iri kote koko ni iryawe? Ntabwo ari ikote, ntabwo ari ikote ni iryanjye. Mvugiramo mwisano. Umva mbanze mubwire umuyobozi, njyewe iri kote ni iryanjye. Nababajije imyenda, ubu ikote ryawe wariyoberwa rifite? Ntabwo wariyoberwa. Ubu kubera uyu mufate mu rugo rwanjye, uyu kwa mufate umusanze mu rugo rwawe. Yarashatse kuvuga, umva yarashatse kuvuga ngo nuru rukweto ngo nuru. Arabesha. Ceceka banze mvuge. Urabumva nawe abashaka umugore wawe nawe ndabatororoke. Uyu ni indaya niza natoye indaya igira sheri nabizi. Noneho namwe nimubwire. Njye reka mubwire muyobozi, njye nandi mo ndufira amasaka yanjye ari ahirya urukumva. Ufira iki wowe ugira iki wogira iki wogira. Reka nyine mvuge ko wavuze ibyawe, reka mvuge. Ceceka nabacecetse. Njyewe rero muyobozi nandi mo ndufira amasaka hariya uri kumva, ndimo ndufira dore n'uyu mupira ubundi nari nawukuye muri kumva. Bagufata mu rugo rw'abandi bakuye nk'umupira. Oya nandi mufira amasaka uri kumva. Ndi kufira amasaka rero uyu mupira narakuyemo mbirambika hano impande y'amasaka yanjye. Urambika iki umuntu ajya mu Ceceka. Imibu wayikiranye. Ceceka. Iri kote ni iryanjye, baza n'uyu mugore nimba iri kote ryanjye atarizi umubaze. Iri kote ntabwo ari Buretse mwese baceceka. Madamu unyemere ko uyu nguyu ari umugabo wawe. Iri koti urarizi mu rugo. Oya ahubwo mubaza tuburaya bwawe n'uyu mugabo mwamugabo wigize umfatira mu rugo rwawe. Waruje nakumanuye. Uyu nasobanure ikote ryanjye. Ceceka. Ibyagakungu ufitanye n'uyu mugore njye ntabwo bindeba, ibyo ngibyo ni ibyawe. Ndashaka kukubaza iri kote urarizi? Iri kote ntabwo ndizi mu rugo rwanjye. Ntabyo uzi mu rugo rwawe iryo kote wari. None se ntabwo njye nariguze mu kanya, Iri kote ubizi ko icara hasi, icara. Cyangwa uri ikijoro wa kigabo. Mbese ntabwo Itondere. Reba. Ikote ni iry'uno mugabo. Ikote ni iryanjye. Umva se nkubwire. Uru ni uruntu ruza kunca, ruza Ariko uramufata. Andongora umugore wawe wa mugabo we. Umva se nkubwire. Ngambwire. Ivugiramo nawe. Kora mu gikote uhereze ikote nyiraryo. Nese wari nyine ari wowe waritanga. Urama ikote ryanjye amafaranga nariguze barayansubiza. Kuramo. Ngani bansubiza icyatanu. Kuramo. Ngani bansubiza icyatanu cyane. Kuramo. Uretse utanga. Kuramo. Uretse nyine niba rifata. N'ubundi fata jyana. Urakuri umujura. N'ubundi amafaranga uhoraho. Wasanga n'ikanzu nambaye nayo yarayibye. Wasanga n'ikanzu nambaye nayo yarayibye. Ikote ryanjye nawe ikote ryanjye. Wasanga ariko nawe wasanga n'ikanzu yanjye yarayibye. Wasanga mudugu nawe nakubita mu rugo rwanjye. Mudugu nagukubita. Nakubita mu rugo rwanjye. Umvikane nawe. Nakubita mu rugo rwanjye. Jyana wanjye geranya kugenda ubasha umutima we. Njye nyizo uyu iyi ni indaya nagize sheri. None se karita ndababwira. Nyigira sheri. None se warakoye warasabye byihorere byorere n'akabanza. Ubu se mbona ugiye gushaka cyangwa wari ugiye gushaka nyabijya. Oya ndabantwariye ikote ubireba. Narijyana ariko nzagurira. N'ubundi urabizi amafaranga ni ibintu. Umugore azakwicira. Oya iyo ni indaya ndabizi ni indaya. Nyitunze mana y'iyi. Nyine humura birarangiye wenda ntakazabura Nabi. Sura kuntu bamvunaguye. Nyine tuza, nta kibazo. Genda unyandikire convention, njye ngenda ajya kubarega, ariko buriya ngenda ajya Convocation. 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 Convocation nyine, ndajya kubarega njye bamvunaguye. Nta kibazo, uze utange ikirego, sibyo? Ikirego cyo Ujyemo ariko. Genda unyandikire ikirego ko ndi kurega iriya ndaya y'umugore, iriya ndaya bayita sa. Humura, humura, ndaje mbijyemo mu buyobozi, sibyo? Ndaje mbijyemo. Ndasigarana nawe. Ndaje mbijyemo, sibyo? Ariko genda ubanze ubwire uriya mugore anyitondere, genda ubanze umubwire. Mwasa na nyine, humura, ntabwo yongera, ariko nimurwane. Genda umubwire abanze anyitondere. Nimwongere. Utava hano utabikemuye. Yego rwose. Mubwire abanze anyitondere, njye mubwire anyitondere nahita mwica. Nta kibazo rwose, humura, humura, ndaje. Mubwire kuko njye nahita mwica buriya. Oya, humura. Batagira ngo ibintu bankoreye ndabyibagiwe. Banza ubibabwire, mubwire ndacyari hano. Oya, munyize kuko njye nahita mwica, munyize. Sha, bankubite banjyanire n'ikote. Agahinda karongora indoshi. Uretse sha, uretse sura ijyanye wanjye gerawe sha, uzapfana narwo gahambi bazajya kuguhambana na uretse umugore, uretse ndaza kwisiwanga. Munyize, muyobo, munyize.